mbese umwe bw'inzozi zanyu zari zifashe zite? ubundi umwana wese burya ntibazakubeshye, nta mwana uzigera arota inzozi zirenze ibimukikije. ndavuga nti uko byagenda kose kwa padiri azambara iriya kanzu, azunguza kiriya kintu, nkumva turiya tuyongera tuvuga tukiri abasore. kimwe mu bintu twese twifuzaga ni ukugira ikiradiyo kasete. buriya uri umunyabyaha, iyo ubonye amafaranga icyo akumarira yongera ibyaha byawe. iyo wajya kunywa icupa rimwe noneho unywa ikazi, Bibiliya ndayisoma, sitara kuri Yesu. gutyo namusitayeho rwose, siwe nashakaga, njyewe nari ndimo kwidokimanta, sitara kuri Yesu, numva ndatsinzwe pe. twongeye kubakira ikiganiro Make a Successor, urubuga rw'urubyiruko duhoramo tukaganira n'abantu batandukanye ndetse ku nsanganyamatsiko zitandukanye zishobora gutuma urubyiruko hari aho ruva rukagera n'aho rugera. umutumirwa wacu uyu munsi rero tugiye kuganira aramuvuga n'uwamubonye ahita amwibwira, ariko ndagira ngo nawe twibwira amazina, nubwo abenshi tumukunda kandi tumuzi, ariko ni byiza ko yintroducinga ubundi tugakomeza tukaganira abantu bamuzi n'abandi batari bamuzi bakamumenya. Pasiteri Rutayisire Antoine, uyobora paruwasi ya Remera, itorero Anglikani ry'u Rwanda, diyoseze ya Kigali. turamwakiriye muri iki kiganiro. Pasiteri, hari ibintu byinshi urubyiruko ruba ruteze, cyangwa urubyiruko rwitegereza rukareba ku bantu bafite ahantu bamaze kugera muri area zigiye zitandukanye, bakavuga ati uno muntu ndumva nshobora guhitamo inzira rimwe akambera role model, akaba yanyobora, akaba yagera. ariko ndagira ngo tuze ahantu ubwo byanga bikunda hari inzira mwaciyemo kugira ngo mube muri aho muri. ndagira ngo babaze bwa mbere mu bwana, mu gihe cya mbere mwari mumeze mute, mwimvaga mute, inzozi zari ise, mwari mutuye hese? ndagira ngo duhere aho ngaho tuze kwinjira mu gihe cy'ubusore, hanyuma tuze noneho no kwinjira ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi wacu. ubwana njyewe navukiye cyahoze cyitwa komine Murambi, ubu ni Gatsibo. aho navukiye ni muri Gatsibo y'Amajyepfo, kuko ngira ngo ni abantu bamenya, mu murenge wayo witwa Kiramuruzi, mu kagari ka Nyabisindu, mu mudugudu wa Ntete, ahantu kuri Muhazi neza. iyo ndi iwacu hakurya abari muri Rwamagana, naho navukiye. Pastor, yemera nkumaze bise mu bwana bwawe ari umuntu yitegereza aho bati n'umuntu byanga bikunda kumujyana bimeze, mbese nizihe nzozi mwagiraga? hari nkatwe turota tuba bati, hari abarota baba bati tuzabaganga, tuzatwara indege, tuzagira n'ibindi. mbese umwe bw'inzozi zanyu zari zifashe zite? ubundi umwana wese burya ntibazakubeshye, nta mwana uzigera arota inzozi zirenze ibimukikije. kuko umwana wo mu mujyi arota abafandi, akarota, hari n'abarota ari motari kuko akunda moto, ababona ibintu byinshi n'abantu benshi. umwana wo mu cyaro rero, nko mu gihe cyacu tuvuka muri 5 kugera nabuze mu 1950 dukura muri za 60 abantu twabonaga umuntu yakwipimaho babaga ari abarimu, babaga ari abapadiri, babaga yewe abaganga bo yewe ntanabonaga, kuko nari narabona abaganga iwacu. so yewe abantu babiri narinzi bafite agaciro muri sosiyete, yari padiri kuko namubonaga kenshi ku kimoto kinini, umuzungu ufite n'ibyanwa n'ikanzu, undi yari mwarimu. ku buryo umbajije naravuga ngo ni ntaho padiri nzabona, kandi byaranikoze. kuko niga primaire, kuba padiri byabanje gusumba kuba mwarimu, kubera ko nagiye mu kiliziya bwa mbere mfite imyaka 8, ari muri 66. noneho kuri Noheli, kuko ubundi twebwe twabaga uvuye iwacu Gikizigo
niyo yari paruwasi yacu ya Gatolika, twe twari Abakatolika. Noneho kuva iwacu ugera Kiziguro harimo kilometero 16. Kugira ngo rero umwana azagende kilometero 16 aze no kongera atahe, byasabwaga ko abanza akigira imbere ho gato. Ku buryo rero mfite imyaka 8 baramubwira ati ngaho igerageze nunanirwa mu nzira uraza kurara kwa banyoko wanyu turareba. Ndagenda ngewe ndanagaruka, ariko nakuye ibintu bibiri. Cyambere nkigera ku kiliziya y'Ikiziguro ni nk'izi zo kuri za Sainte Famille, za kiliziya za kera zubatse n'amatafari zifite ibikuta bingana gutya ndende zikabakaba mu ijuru. Ndagenda ndayireba, urumva umwana wo muri 66 mu Rwanda hose abantu biberaga mu nzu z'ibyatsi. Ugeze ahantu ubonye inzu itubatse n'ibyatsi ifite ubunini utibaza ko ushobora kubona aho. Iyi Mana ifite inzu ingana gutya irakomeye. Noneho gihe ugiye kureba inzu turinjira, mbonamo ikindi kintu cya kabiri. Harimo ishusho ya Bikira Mariya nini arimo. Urumva rero umwana wo mu cyaro utarigeze akinisha ipupe, utarigeze abona amashusho, bananiye tanera ni uyu ni nyina wa Yesu. Uyu mugore ni mwiza rwose, ndifuza ko nimba mukuru nzajya mu ijuru nkamubona. Noneho igihe ugiye kureba ishusho, padiri aturuka mu ruhande, n'ubu ndacyabyibuka rwose, twari twinjiriye mu ruhande rwa padiri aturuka mu ruhande rwa hariya, yambaye ikanzu za zindi z'amabara nyine abapadiri bambara. Urumva bwa rwa mbere mubona byambaye, afite ikintu bita icyotero mu ntoki, ariko nohera yenda kubita icyotero umwotsi ugatumuka, abana bari imbere bavuze utuyongera. Ndabona kabisa nimba mukuru kariya niko kazi nzakora, nzambara iriya kanzu. Ubwo ubuzima bwanjye bufashe icyerekezo. Icyo gihe ndibuka nigaga mu wa 3, ari mu gihembwe nigaga mu wa 2. Noneho ndabona ko byagenda kose mu kwa padiri azambara iriya kanzu, azunguza kiriya kintu, nkumva turiya tuyongera tuvuga. Urumva rero urumodo twari dufite n'izo ngizo. Hanyuma ariko ngira ngo n'Imana nayo ifite mu kuboko kwayo, kuko nyuma ndageza primaire twakoze ikizamini cya leta ndagitsinda, dukora icyo mu seminari nacyo ndagitsinda. Noneho bahamagara icya leta naramaze kugenda mu seminari, ariko n'ubundi ndiyo wambwira ngo njye mu ishuri rya leta sinari kugenda. Uko byumvikana biragaragara ko inzozi umuntu agira cyangwa intego umuntu ashobora kuba agira, rimwe na rimwe iyo ayigumyeho ishobora kugira aho inerekeza. Niko wenda ngerageje ariko ntuze kubyibeshyaho kubera yuko burya intego y'ubuzima bw'umuntu igenda yevura, igenda ihinduka bitewe n'aho unyura. Kuko nize mu seminari ngejeje ku myaka 19, numva ibyo kuba padiri ntibikirimo rwose. Batuzanye hano kuri Kristus hano haruguru gusengera vocation. Vraiment hari ubwo abantu bajyaho bagatuka imirimo runaka, wenda ndi pastori ngatangira gutuka ubupadiri n'iki. Oya, nta hantu bihuriye n'ubupadiri. Cyari ikibazo cyanjye bwite ko naraje ndicara numva ibyo kuba padiri ntibikindi, nkabyishakamo nubwo nabikundaga nkumva ntibirimo, kandi nari sincere, nari nashyize mu kuri. Dutashye mbwira padiri ngiye numva ibyo kujya mu padiri nabiretse, sinigiyeyo, njya muri universite. Uwari kumbona ngiye muri universite ntabwo yari kuvuga ngo umuhungu ngo afashe inzira yo kuba pastor. Oya, ubwo ntibyari bikirimo, nari mbisezeyeho ngiye mu bundi buzima. Reka wenda se nkuko mu cyangwa cy'umusore kuko cyane iki kiganiro n'ubundi bwo niho tugeze, kuko urumva mfite imyaka 19 nibwo nagiye muri universite. Icyo gihe ndashaka kugira ngo tugihuze n'iki gihe abantu barimo. Ubu igihe cy'urubyiruko abenshi hari ibintu turi kumwe nabyo. Cyambere turi kuri social media, dufite music industry, ibintu bitandukanye,
filime industry filime n'ibiki ibintu byinshi cyane ndagira ngo bavuga ngo nta ngoma itagira bubu ndagira ngo tubihuze n'igihe cyane ese igihe cyane mwakimanagirize muti ese hari uburyo buriya abantu bajya bibeshya njye numva abasaza tungana ngo urabona ngo abana b'ubu ngo abana b'umwagarego mwebwe muribuka tukiri abasore kimwe mu bintu twese twifuzaga ni ukugira ikiradiyo kasete kuko icyo gihe murabona muri kino gihe mufite za MP3 mufite za YouTube mufite za mushakaho muzika natwe music industry yari iriho film industry yari iriho ahubwo intambara twarwanaga ni ukugira ibikoresho bigufasha kubigiraho access so umuntu yakoraga uko ashoboye akagira radio cassette kuko yakoraga ibikorwa bibiri wumvaga radio ukashobora kumva amakuru rimwe na rimwe ukumva n'indirimbo kuri radio ariko wakongeramo cassette ubwo bikaba biguhaye inyongeragaciro twarabyinnye nk'uko mubyina twarasakuje nk'uko musakuza so igihe cyose burya urubyiruko ruhora ari rumwe nuko gusa wenda facility ibibashoboza gukora ubwo busazi nibyo bihinduka ariko ubundi umutima n'umwe pastor none ko dufite amahirwe yo kugira cyane hari abantu bavuka bakisanga bakijijwe wabo barangiza bakagendera muri iyo shene yagera muri cya gihe akajya agenda wenda kubw'igitsure runaka akajya agenda gake gake ni ubuhe buryo bwiza muri iki gihe mubona bushobora kugira umumaro urubyiruko cano yabo ikaba byendefini nubwo wenda ataburamo kuzamo ni hormones n'ibiki biba bihari ariko kagira guidance at least ishobora gutuma agira ahantu icyo ni ikibazo cyiza nkanjye nagiye kuri university mfite imyaka 19 mvuye mu seminari ngiye kuri university nsanga ni ise ebyiri zitandukanye imvugo ziratandukanye indangagaciro ziratandukanye imyitwarire iratandukanye hariya twabaga muri discipline iri controle dufite abatugendaho dufite ibihano biteganijwe ugiye mu yindi si aho noneho bakubwira ngo uryamire igihe ushakiye ukanywa ibyo ushaka ukajya aho ushaka icyo gihe twe twabonaga na buruse yaba ntoya tukanagariva bakayongera ntabwo uzi ko buriya twebwe dutangira n'ibi by'umwenda ntibyari badufataga neza ndibuka tujya kuri universite twasanze baduha n'amashuka tugahinduranya amashuka ya universite n'ibindi nk'ibyo nyine so bikubwira ngo twebwe twagiye njya muri universite nabanje kugira ikibazo cyo mvuye mu buzima buri regimented ufite abandi bantu bawukontororera ngiye mu buzima noneho ngomba kwikontororera na za hormone wavugaga mbese bya bindi by'ubusazi bw'ubusore birimo ukagenda ukararubina bwacyagareza undi ubu nibwo buzima ugafata udufaranga duke wari ufite twari kukugirira umumaro ukishyura tike yo kujya mu kabyiniro ukagura inzoga ukagura brochette ukabyina warangiza ugataha mu gitondo ugasanga uri bankrupt ugomba kuguza mugenzi wawe ngo ubone ipaki y'impapuro waba utekereza cyane nkanjye ngiye ntekereza cyane n'ubundi icyo kibazo ngira ngiye ndatekereza cyane kandi se ubuzima ni ibingibi is this life ibi nibyo ndimo kwiruka inyuma buriya rero ngiye nibera ko hari ikintu kimwe kibura uwajya afasha umwana iyo arimo kuzamuka kamubwira ati biriya bintu birahari pe uzahura nabyo ariko ni imburamumaro nta nyongeragaciro y'ubuzima bitanga yego ntihazaburamo ab'ibigoryi bazabikurikira kuko hari undi umubwira uti ahubwo we waratanzwe kuko natwe twinjira muri universite nicyo kibazo twari dufite waza guvuye mu seminari kaza musanga abantu ngo ubwo se koko ngo wari wabaho ngo nturanywa akayoga nturaryamana n'umukobwa nturabyina noneho ukumva hari indi si ukeneye kumenya
ariko wamara kuyijyamo ugasanga ni ikintu kiri aho cy'igiwayiwayi, ugasanga ni ikintu kikurira amafaranga ariko nta nyongera agaciro y'ubuzima, ugasanga ni ikintu kigutera agahinda kandi nta nyongera agaciro gitanga. Kuko ibi ndabivuga kubw'urubyiruko, kuko jyewe nakijijwe maze kurambirwa that type of life. Kagenda karabyina bwacya mu gitondo ugasanga mwabyinnye kuwa gatandatu, kenshi amasore yabaga kuwa gatandatu, mwabyinnye kuwa gatandatu, ku cyumweru uraza kwirirwa uryamye kandi kuwa mbere wenda ufite ikizamini. Ko naje kwiga njyewe nari mfite objective ziri hejuru, turaza kubigeraho, nihaye standard ziri hejuru, nkasanga iyo mibereho irimo kumfasha kugera ku ntego zanjye. Noneho nkahora nicyo kintu cya guilt cy'umutima ucira urubanza, ariko ko ibi bintu binyicira intego, ariko se kandi nimbireka bagenzi banjye bazavuga iki? Noneho ugasanga wafashwe hagati y'intego zawe n'ikigare cya bagenzi bawe, noneho ugasigara wibaza ngo se numvire ikigare cyangwa numvire intego zanjye. Umugisha nagize nuko ngere ku myaka 25 narakijijwe, noneho ngijijwe bimpa ingabo yo kunkingira influence y'ikigare. Umuntu yaza akamwita ariko tugiye kubyina nkawe ranoya, yewe narakijijwe birasinya ibijyamo ngo wabahimuka. Umuntu akaza atari ko se upe umuntu umusore nkawe pe abakobwa nturebaho, noya abakobwa ni inshuti zanjye ariko byo kuryamana nabo negereje uwo nzarongora, harizo ubwo ndiho baye ikibuga. Noneho ugasanga cya kigare mfite impamvu nibura ifatika mfatanije n'abandi nubwo bari bake, ariko nibura nshobora gutanga n'ubwanwa yagiye byisimbije mu kuko. Na ubundi hari igihe umuntu agera muri icyo kigare akabura impamvu atanga kuko nta kuko afite. Ikiraho nicyo twagombye kurema, umuntu akajya azamuka afite indangagaciro no kumva no gusobanukirwa gutuma ashobora guhangana na pressure ni mbese n'umubyigano no gusunika kw'abandi bamushyiraho. Nashaka kubaza gatoya, ubundi tugeze aho ngaho, ubundi gukizwa byaje gukizwa byaje bihuje ibintu byinshi. Urumva yanakijijwe ngeze Rulindo muri 84, kuko nagiyeyo muri 83 ukwezi kwa 10, amezi 6 hagati y'ukwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 3 ndaza kubigaruka nayamaze ndimo kwishaka. Kuko ubundi ngiye ndangiza university muri 82 narangije mfite amanota menshi, binahura n'igihe cyiza bari batangiye kuvuga ngo tugomba gutoranya abanyeshuri b'abahanga tukabashyira muri corps professoral, ariko twebwe abari muri twari dufite barabazungu, tukabashyira tugatangira kurema mbese corps professoral y'abanyarwanda. Niho hazamo cya kintu nabuze nkubwira, maze kugera muri university by'upadi biroreye, numvise dream yanjye, inzozi zanjye zari kuba umwarimu wa university. Numva rwose nabonaga kuba mwarimu wa university, nkumva nishimye professor. Twari dufite professor bato b'abanyarwanda bangabo ba Nkusi uherutse kwitaba Imana ejo bundi, Nkusi Laurent senateur, abitwa Joseph Nsengimana ambassadeur n'ubu waracyariho, abitwaga Banezimana wowe witaga Kizeribo wowe yigishaga mu bintu bya histoire, bari abajene b'abadokiteri. Nkareba Nkusi yari dokiteri afite imyaka 26, ubona ari umuhanga, ahagarara mu ishuri akavuga ibintu ngabone kabisa uriya, kandi nawe yadutera umwete, yari umuntu yarakiri mutoya ukabona wamwibona mu gihe nanageze yahita munda. Noneho nkumva kumva professor gukunda, yewe nagiraga n'igikundiro ku barimu nabo mu Cyongereza barankundaga ku buryo yewe twigaga muri France anglais, ariko impande zombi nkagira abarimu bankunda kubera ko nari umuhanga kandi ndi mubaganye. Uri ari abanyeshuri baba ari abahanga kandi ukabona ntatinya abarimu, abazi ibibazo. Nge nicaraga imbere, si njye mbibwira abana banjye ngo ngiye sinigeze nicara inyuma, nge nakunda kwicara imbere atari kugira ngo mwarimu ambone, kuko nangaga ikintu kiri bundangaze, numvaga ngomba
gukurikirana nkajya mbaza n'ibibazo umuntu abigenza ate ngo ube profesa kuko bafite imyaka 17 ngo byahindutse dream yanjye ibya padiri ubwo byapfuye harinje mu bya profesa noneho rero ibyo gukizwa ibyo byo nabigezeho ko narangije université mfite amanota menshi barandukrita mba mu assistant umwaka urangiye barandinganiza ariko na mbere yuko bandinganiza nkaba nagize ibintu bigera kuri 3 by'uruhurirane bituma ndimo kwishakisha uruhurirane rwa mbere no kuba umwarimu muri université uba barimu babaye benshi cyo gihe ba professeurs bari bake donc ku buryo nageraga ahantu bakavuga ngo yo muri Rutayisire Antoine nta n'ubwanwa nari mfite ubwo ndabufite nuko mbogosha nari akantu k'agahungu ubona gafite uruhu rworohereye bene wa wundi ureba ukabona ari umwana noneho rero umuntu akavuga ati muri Rutayisire Antoine n'umwarimu muri université ngo nari mfite n'umusatsi mwinshi unigira nari mfite afro ibintu byose bigaragaza ubwana nari mfite noneho abantu bakavuga uyu mwana donc utuntu twose mutwo noneho umva nishe ubaye professor uri umwana noneho uhuye n'igikundi cy'abantu bamubare ko buryo ba professor baravuga nyine batagira icyerekezo ugiyemo ukanywa inzoga ukajya mu bindi byose uri umunyabyaha iyo ubonye amafaranga icyo akumarira yongera ibyaha byawe iyo wajya kunywa icupa rimwe noneho umwikazi iyo wajya gusambana n'umukobwa umwe usambana na 5 kuko ufite amafaranga yo kubyishyura ngiye mu byaha dutangira sabana nkajya nicara kwa gutekereza kwanjye azi ko najyaga nibwira ngo kurya ubuzima ko ndeba ubuzima bwarananiye ndi muri université kubyina bikambera ikibazo none ngeze mu professeur ubuzima burungiye buranze ahora nibaza se nukubabaho ubu umuntu atangira gihe afite imyaka 24 umuntu atangira afite imyaka 24 ari hopeless akazisazira ubwo mba ntangiye kugira ikibazo mfite amafaranga mfite estime y'abantu ariko ubuzima bwabaye hopeless buri empty vide rwose noneho ngira ibyago ndangije umwaka umwe barandinganiza barifite politiki bitagakuringaniza mujye mushima Imana ntikibaho mbona ibaruwa iraje ngo kubera impamvu za leta ngo muri université y'u Rwanda byari byanditse mu gifaransa ngo twagushyize muri secondaire secondaire umuntu warangije afite très grande distinction professor wari umaze kubona buruse ngiye kwiga muri Amerika ariko banyohereje muri tronco noneho kagahinda k'ubuzima butagira icyerekezo kavanze n'agahinda ko kubura inzozi zanjye barazishenye ntangira gushakisha nihebe mbeho njye mu nzoga mbikigarasha buri cyerekezo ariko ubundi mu buzima bwanjye yewe that's not me ubwo ntabwo ari bagiwe ndabona ndabanza ni icyerekezo ndaho icyambere ngiye kuva ku nzoga nimwe inzoga nzabimuka so inzoga nzivuyeho ngiye kuba umurakare uri riside mbu umurakare riside uri maso noneho ubwo hazaho icya gatatu umurakare riside mburi cyo nkora ndikoresha ikizi gusoma byari byamvuyemo kuko ndikunda gusoma nabona kwifaye mbonye icyo ngiye gukora ngiye gusoma Bibiliya kuko nicyo gitabo ntari narasomye kandi buriya kugira ngo uzige literature y'icyongereza ugomba kuba uzi Bibiliya kugira ngo uzige ba Milton ba John Donne ba Dryden n'abandi cyane cyane muri kiriya kinyejana hagati y'ikinyejana cya 15 n'icya 19 ugomba kuba uzi icyongereza ugomba kuba uzi Bibiliya ko muri ariko buriya na King James version burya iri muri yo ku ndabona ngiye gusoma Bibiliya nubwo wenda ndi muri tronco ntawe amenya aho buzirangeze hari igihe nzasubirayo Bibiliya ndayisoma mwete ndayisoma sitara kuri Yesu gutyo ndamusitayeho rwose siwe nashakaga jewe nari ndimo kwidokimanta sitara kuri Yesu numva ndatsinzwe pe hari ibice nasomaga numva kame mu making sense bitangira kuncalenjinga bitangira mbese kumpinyuza mu mibereho yanjye
ngeze aho niha amezi 6 ndavuga ngo ngiye gusoma iki gitabo inshuro 3 ntasimbuka n'umurongo. Nagiye kurangiza inshuro 3 narakijijwe, sigaye mbwiriza. Nuko nakijijwe, ntabwo nakijijwe mbishakana, ariko kubera ibyo bintu by'uruhurirane byose byahuriye hamwe nisanga nakijijwe. Noneho bingirira umumaro, kuko maze gukizwa nibwo natangiye kubona benefits. Wongeyemo gusoma Bibiliya no kwa gutekereza ubyapurika ku buzima. N'abantu bimwe bayikunda kumubwira ariko wowe iyo wigisha Bibiliya umuntu nawe yumva ubuzima bwa buri munsi. Ahubwo nigeze atuma jewe nagiye muri Bibiliya ngiye gushaka igisubizo cy'ubuzima bwa buri munsi, mbona kandi irabisubiza neza. Ibyari byarananiye byose mbona biragenda bijya mu buryo icyerekezo, impamvu zo kubaho. Namaze imyaka 8 Rulindo ntanashaka kuhava, ko nageze aho numva ndyohewe n'ubuzima. Ngeze ahantu mbwira abantu aho wakira hose niyo wakira munsi y'ikirunga ntawayo. Hari ikintu nakibaza gatoya nshaka kumenya, ese birahagije kugira intumbero kugira ngo ugere ku kintu runaka, cyangwa birahagije kuba ufite intego, birahagije kuba ufite, reka nkoreshe ijambo, birahagije kugira tara, birahagije kugira ikintu runaka, cyangwa hari izindi? Okay, reka dutandukanye ibyo bintu hanyuma tubihuze. Kugira tara bigira umumaro, ariko tara ubwayo hari n'ubwo ahubwo ari kubera ikibazo. Uzarebe buri hari abantu bari talented nko mu mupira, akaba umukinnyi w'umupira pe, ariko akaburamo kandi ka ingredient akazasaza cyane. Uzarebe nk'abantu Ronaldinho Gaucho yaconze umupira uriya muhungu mu gihe cye, ariko ubu ngubu aherutse gufatirwa mu gihugu kimwe abura n'amafaranga yo kwigombora. Kubera iki? Afite talent ariko hari ikintu abura. Burya no muri domaine zose uzabibona no mu banyeshuri mwigana. Ubona umuntu mu ishuri, hari abanyeshuri twiganaga ugasanga ibiga muri math physique, burya ni section y'abantu bose batinyaga. Yiga muri math physique, iyo yicaye mu kizamini abona 16. Hari umuhungu umwe rwose bajyaga bamuterura yarayasinze, bakagenda bamutwaye mu maboko akicara mu kizamini akabona 16. Bene mubona ubundi resultat nziza abona ntacyo azageraho. Afite talent ariko hari ikintu abizi. Ubundi rero buriya success iva mu bintu bitatu. Kimwe no kugira intego isobanutse. Icya kabiri no kugira discipline yo kuyikurikira. Icya gatatu no kwibakamo character izatuma utava mu nzira. Kuko hari abantu benshi usanga bafite intego nziza, ariko kubera urugendo njya nitamabwa agenda kubita hirya no hino. Yari afite ikintu akurikiye, ukaza ngo ariko hano twakuboneye akazi keza, akagenda. Bya bindi yari akurikiye ntabigezeho, arabitaye, arakasa. Ngwita urugendo mabwa, kuko uzarebe yimbwa igenda ikaza ikajya kuri kiriya gihuru, ikongera ikasubira inyuma ikajya kuri kiriya, ikagenda izigzaga, kuko burya idafite umuntu bajyana no kugera yigiye byarigora. Ubundi ugomba kugira muri leadership baravuga ngo ibyo bita 4Ds, D enye za success. Ugomba kugira desire, ubushake, kubyifuza, ukabishaka, ukavuga ndashaka. Ngewe kinshobora kukivuga kuko twiga muri university nabonaga abo barimu nkuko nababwiye bamusi n'abandi ngira desire yo kuzagera kuba professor. Ndibuka niyo Rwanda na professor Musi umuntu abikora ate ngo abe doctor. Harambira turasoma ukiga. Nawe ibyo ngibyo ngiye gusoma ni desire. Ariko icya kabiri ushobora kugira desire igahinduka inzozi gusa. Witwa T.L. Lawrence yaravuze ngo hari ubwoko bubiri bw'abantu barota. Ngo buri muntu wese yaryamye ararota, bwacya mu gitondo agasanga zari inzozi zayoyotse. Ngo ariko hari abandi barota bari maso bakanuye, ngo abo ngabo ngo they are very dangerous, kuko ngo bashobora gufata inzozi zabo bakazihindura ukuri. Fata inzozi zawe ubishake, nurangiza ushyireho decision, ufata icyemezo cyo kuzikurikira. Ariko ibyo ntibihagije, ukabwira ngo rero kugira ngo uzazigereho kuko uzahura n'ibibazo ugomba kugira discipline. Niyo dia gatatu, kwiyemeza,
ukagira gahunda, ibyo ukurikiye ukabikurikira. Ikibazo nyagira n'abarokore n'abandi, dufite abarokore bari aho ngaho gusa bafite desire y'ijuru ariko babura discipline. Usanga mu bintu akora nta discipline, nta gahunda, nta murongo, nta cyerekezo, ariko kubera ko urugendo rushobora kuba rurerure kugira ngo uzigereho, kongeraho iyakane determination, utava ku izima ngo abantu baze gukura mu ntego zawe. Urumva rero kugira icyerekezo udafite ibyo bindi ntacyo bizakumarira. Buriya rero discipline mu gukora neza ni ibyara character, kuko character ni icyo uri cyo wowe uri wenyine. Hari abantu benshi rwose bari talented bafite ubushobozi ariko batagira character. Niwe uzabona ni umuhanga pe, bakamutwara bakamugira minisita, ejo ukumva ngo baramurega 500,000. Kaze in all honesty 500,000 udashobora no kubakisha inzu ya Karundi, nta nubwo bikigura ikibanza muri Kigali. Kibendi minisita ntabwo wabima ngo byakire. So ibyo nibyo bita character, ni ukuvuga ngo kumenya kureba ikintu, ukamenya ngo ibisimbirya. By the way, niyo ubundi njyandeba nk'abantu bakora muri serivisi za leta, ubundi nta muntu warya ruswa afite character. Kubera iki? Kubera ko muri uyu mujyi wa Kigali kugira ngo uzubake inzu nziza ikwiriye umuntu n'ubundi ushobora kurya ruswa, kereka umuntu waguha ruswa wenda miliyoni 100, kandi miliyoni 100 si benshi bashobora kuzigura. So kugira ngo ubundi umuntu ufite character nta nubwo yarya ruswa. Kandi uzitegereze akenshi no muri Bibiliya by the way, ako kantu niko kagiye gahananura abantu benshi. Samusoni yari afite imbaraga z'umwuka, ahananurwa n'akantu gato, abagore. Salomo yari afite ubwenge ngo buruta bamubanjije n'abamukurikiye, ahananurwa n'iki? Abagore. Dawidi yari umuntu Imana itangirwamo ikavuga ngo uriya muntu ahuye n'umutima wanjye, abagore. Abandi bagiye bahananurwa n'utuntu duto, abitwa Bahasa, abitwa Bahuziya, byo kwiyemera, kwirata. Umbwirato gusa ukaguhananura, uzabibona no mu buzima bwa buri munsi, no muri politiki ukabona umuntu yihaye kuba arrogant, hazayirondoga yatse umuntu turabona atangiye kwipompa bakamumana. Kubera iki? Ufite talent, ushobora no kuba ufite drive rwose ugenda ariko ubuze character. Icyo ni ikibazo gikomeye. Ntekereza ko iyi mpamba ibaye ihagije kuducumbikira aho ngaho, twaganiriye ibintu byinshi, ariko ntekereza ko bizubaka urubyiruko abazakomeza gukurikirana kino kiganiro. Bless you too.